igice cya gatatu ubwiru bw’imana bwo gukiza abanyamahanga nicyo gituma ngewe paul ndimbo ya christ yesu mbohewe mwebwe abanyamahanga kandi namwe mwumvise iby'ubutware bwo kugabura ubuntu bw'imana nahawe ku bwanya komishe ubwiru bwayo mwiyerekwa nk'uko nabanje kwandika mu magambo make namwe nimuyasoma muzirebera ubwanya uburyo menya ubwiru bwa christ koko ubwo ntibwamenyeshejwe abana b'abantu mu bindi bihe nk'uko muri iki gihe intumwa ze zera n'abahanuzi babuhishuriwe ishuriwe n'umwuka y'uko abanyamahanga ari abaraganwa natwe kandi bakaba ingingo z'umubiri umwe natwe abaheshejwe n'ubutumwa bwiza kuzagabana natwe muri kirisitu wese byasezeranijwe nanjye nahindutse umubwiriza wabwo nk'uko impano iri y'ubuntu bw'imana iyo naheshejwe n'imbaraga zayo zinkoreramo nubwo noroheje cyane hanyuma y’abera bose naherewe ubwo buntu kugira ngo mwirize abanyamahanga ubutumwa bwiza bw'ubutunzi bwa kirisito butarondoreka njijure bose ngo bamenye uburyo iby'ubwiro bikwiriye kugenda ari bwahishwe n'imana yaremye byose uhereye kera kose kugira ngo muri iki gihe abatware n'abafite ubushobozi bwo mu ijoro mu buryo bw'umwuka bamenyeshwe n'itorero ubwenge bw'imana bw'uburyo bwinshi nkuko yabigambiriye kera kose muri kirisito Yesu umwami wacu muri we nimwo duherwa ubushizi bw'amanga ngo twegere imana dushize ubwoba tubiheshejwe n'uko tumwizeye nicyo gituma mbinginga ngo mudacogozwa n'amakubayange yo ku bwanyu kuko ariyo cyubahiro cyanyu paul sabin abefeu nicyo gituma mpfukamira data wa twese w’imiryango yose yo mu ijuru niyo mu isi yitirirwa abahe nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwe buri gukomerezwa cyane mu mitima yanyu kubw'umwuka we kandi ngo kirisita wareba imitima yanyu kubwo kwizera kugira ngo ubwo mumaze gushora imizi mu rukundo mukaba mushikamye muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikigepfo bwarwo ubwo bwo mumenye n'urukundo rwa kirisito rurute uko rumenwa ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'imana ibasha gukora ibiruta cyane byo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo icyubahiro kibi cyayo mu itorero no muri kirisito yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira amena